Yes, nitwa Prince na induru nitwa Prince bisoni ko dufite amazina sa ariko inkuru zacu z'ubuzima ziratandukanye. Impamvu nkunda gukoresha iryo jambo n'ukubera ko uyu munsi ari abantu benshi bitwa ba Prince ariko ubu ngubu batari ku ngoro y'ubutabera urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro. Ubu ngubu niho duherereye tukaba turi kumwe n'umuvandimwe witwa Lucky. Makuru yawe waramuzute? Ni fresh na ribi ibintu biragenda. Uyu munsi umuntu yakwibaza ngo n'ukuri iki wazindukiye no gutekesha hantu nkuko gahunda wenda yari izwi abantu benshi bari babizi ariko kuvuga ngo uyu munsi wari umunsi wo kugezwa ku rukiko k'umunyamakuru witwa Sengabo Jean Bosco wamenyekanye nka Fatakumavuta already niyo mpamvu twazindukiye aha hantu kugira ngo abanyarwanda tubagezeho amakuru kuntu ibintu babigiye byifashe. Sasa twe kuri Kasuku Media the home of reality tugomba gutanga twiyemeje gutanga kuri kwinshi umunsi ku munsi ariko n'umuntu akaba yakwibaza ngo ubundi Fatakumavuta nyirizina we nk'umuntu ukora umwuga umwe nkawe umufata gute Fatakumavuta urebye ubundi ni umurijendi icyo cya mbere ni umuntu wakoze umwuga kuva kera amazemo imyaka yakora ibitangazamakuru bigiye bitandukanye ari nacyo cyano kintu cyagiye gitungura abantu kubona nk'umunyamakuru w'umwuga ari kugaragara muri zikesi umuntu twakabaye dufatiraho urugero nk'abantu bashyashya wenda mu itangazamakuru cyangwa se n'undi muntu ushaka kubyinjiramo akaba yaratunguwe muri make twaratunguwe twatunguwe n'ibintu byabaye kuri uyu mugabo. Ese ko nabonye igitangazamakuru cyitwa igihe kimwita umunyamakuru ese koko ni umunyamakuru w'umwuga cyangwa ni kwa kundi natwe dukunda itangazamakuru twenda twari byinjiramo amakuru ufite buriya ikintu wenda ntago nari nge nasobanukirwa neza ikintu umuntu yita umwuga ariko nkeka ko nimba ufashe akazi ukakagira akazi kakagutunga kandi ukagakora neza nkeka ko icyo gihe kaba kabaye wabaye umunyamwuga. Niko ngiye mbifata ntago wenda ko ntago numva ko umwuga wenda ari ukuba wenda waraciye mu mashuri runaka mu biki ariko iyo ufashe akazi ukagakora kakagutunga ukakamara amegeye kandi ukagakora neza nkeka ko uburi gukora kinyamwuga upfa kuba utari kwica amategeko yako kazi. Sasa none umuntu yakwibaza ngo ese ko wenda abantu bavuga yuko wenda gukora akazi ka buri munsi kagutunga uvuze yuko ari bwo bunyamwuga nanone ntago igituma abantu bagaragara hawe makosa ari ukubera ko wenda bashobora kuba nta bumenyi bw'umushuri baba bafite oya ntago ariko mbikeka buriya ibintu byose bigendana n'uko umuntu yakuze na n'imico bakoranye uburyo warezwemo uburyo ababyeyi bakurezemo nkeka ko nubwo waba uri umunyamwuga ariko udafite icyo bita discipline anytime ushobora gukora amakosa ariko nanone nkongera kandi kantu bavuga ati turi abantu ushobora gukosa ushobora gukora amakosa runaka no mu gihe runaka. Nshimye ko uvuze ngo udafite discipline ese koko ubona Fatakumavuta nta discipline afite ukurikije ibintu byagiye bivugwa na n'inkuru zose zagiye zimuvugwaho koko benshi bagiye bemeza ko discipline y'uriya mugabo ishobora kuba iri ku rwego rwo hasi cyane cyane binyuze mu magambo agenda akoresha muri society ugasanga rero abantu icyo kintu barimo kugenda bakigarukaho ko discipline yiwe ishobora kuba ikiri hasi ariko kubijyanye n'umwuga Fatakumavuta n'umunyamwuga n'umunyamwuga nawe tukagaruka nanone ngavuga ati ikintu kiri gutuma wenda ntahanga yuko wenda twavuga ko ari umunyamwuga n'ukubera ko yagiye yinjira muri vie privé z'abantu kandi nanone mu itangazamakuru ntahanga ariko nyeka yuko ariko rigomba gukorwa nk'umuntu nawe umu media analyst. So ni ukuvuga ngo ubundi kwinjira mu buzima bw'abantu ni kimwe noneho ikibaho ubwo ese wabwinjiyemo gute wabwinjiyemo ku ruhe rwego ko itangazamakuru ni ikintu kigira kigaruka ku mpande nyinshi cyane zigiye zitandukanye ariko ushobora kuvuga ati wenda ndabikora ku ruhe rwego ndageza he ndagarukira he ikintu cyabaye kuri uriya mugabo habayeho wenda guteshukaho gatoya akisanga yinjiye ahantu kure cyane nicyo kintu cyabaye yarinjiye arakabya
ako umuntu utarubizi cyane cyane kuvuze ngo yabyinya ngo yarateshutse gatoya yisanga wenda yisanze mu icyaha cyase mu byo twita amakosa rimwe na rimwe nkabona kubaza ngo urakeka bino bintu bimaze nk'igihe kingana iki we bitewe nk'umuntu ugenda ukurikirana umunsi ku munsi ntago nkeka ko ari ibintu bya bitangira kandi cyane cyane ko hagiye hagaragara byinshi bigiye bitandukanye amakuru agiye atandukanye agaragaza yuko sinzongera kwitaba bigaragaza yuko atari ubwa mbere yari yitabye nibaza ngo gutejuka gato waruvuze ubwo ngo ntago waba wibwiragaza yuko hari ukuntu oya ntago ariko ko twagiye tubona zirankuru yagiye avuga ko atazongera kwitaba urukiko ukibaza uti ribu yego atazongera kwitaba ribu ukibaza uti ni nkiye mpamvu yaba iri kubimutera bamwe bagiye bagaruka ko hari ukuntu umuntu yifashisha imbaraga afite cyangwa izina ugasanga ari gukora amakosa yego ariko aya mazina ari hanze ntago yakabaye adukoresha amakosa ari nacyo kintu abantu bagiye bagarukaho cyane bakavuga ati ni gute umuntu ashobora kuvuga ati ntago nzitaba ubugenza cyaha abivuga ashingiye kuki ariko muri rusange fata ku mavuta wenda ibintu yakoze ntago ari ibintu byiza ko urwego rw'ubugenza cyane ntago wakwanga kurwitaba uretse birumvikana cyane ariko none umuntu akaba yakwibaza ngo nawe nk'umuntu wazindukiye ku rukiko cyangwa ku ngoro y'ubutabera urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro fata ku mavuta kuri ngai wagize amahirwe yo kuba wamubona wabonye ari mu ameze gute bitewe n'uburyo wari wamubonye n'uburyo wari witeze kumubona ya uko wenda fata ku mavuta dusanzwe tumuzi tuzi ko hari umuntu uburi sharp cyane nimba sinzi afite confidence nyinshi afite amagambo ariko nyine urumva ibiharimo ntago bimwemerera icyo kintu yego uko rero namubonye ni bisanzwe nk'umuntu uri mu maboko ya leta ari gukurikiranwaho amakosa ntago ntazindi mpinduka ubugomba kugenda kuri ku murongo uko babishaka nyine uko bisabwa niko yarameze ya nifata ku mavuta twabonye yaje atandukanye na mbere ko mbere muribuka umunsi wari wabanje wabonaga afite akantu kakamurare kagakuraje ariko ubu nabonye asa n'umuntu utuje ukonje mu kuntu ntago wenda tuzi nimba wenda ari ubwoba bwo kwitaba urukiko ariko nabonye asa nahakonje mu kuntu namwe tukongera tugaruka tubaza ngo ese ko yazindutse cyane ntago buriya nakishije inyuma kuba bamuzinduye cyane kuriya so urabona afata ku mavuta no mustar no umuntu uri big umuntu nkawe wagiye saa kumi n'ebyiri urumva umeze nk'uwariraye ukaza kugira ngo uze umurebe ari unasanga redi umuhungu yamaze kuhagera yamaze gutambuka rero ufata ku mavuta n'umwe mu bantu bitabiriye runo rukiko azindutse cyane nkeka ko wenda ikintu gishobora kuba cyabiteye uko mbyumva ko yarazi ko itangazamakuru riraba rihari yarabizi ikintu rero gishobora kuba cyateye fata ku mavuta kuzinduka cyane ashobora kuba yari arimo wenda nko kuvuga ati ntaza guhura n'itangazamakuru cyane kuko n'ubundi bwa mbere yasohotse mu modoka asa n'umuntu urimo gukwepa ngira ngo ababonye video mwarabibonye yasaga n'umuntu uri gukwepa uyu munsi rero yaje azindutse kugira ngo wenda ataza kongera guhura n'ibindi bitangazamakuru byinshi cyane none se nk'umuntu muri mu mwuga cyangwa se muri kariyeri imwe ubwo ndi kuvuga fata ku mavuta Sengabo Jean Bosco nkawe Lucky uri kubona bigusigiriye somo nk'umuntu wowe usigaye uri kubikora mu buryo ufite nyine ubwisanzura aka kanya kuba ukiri hanze wakaba ari mu maboko ataraye akanya w'umuntu yakwibaza ngo byagusigiye somo ki ese bigusigiriye somo mu bantu bari mu itangazo cyangwa se mu mwuga w'itangazo tubivuga wenda tunabi gira clear itangazamakuru iyo urikoze neza ni umwuga mwiza ariko nanone iyo urikoze nabi bakenshi ishobora kuba ari nk'inkota irimbura cyangwa se ibaga ni ukuvuga ngo isomo hano biba bishatse kwerekana ni ukwerekana ko umuntu ntakagere kure nimba ari ibintu ushaka kuvuga bivuge ariko ugerageze ugire imbibi ugarukiraho kandi noneho n'ibintu yari arimo ntago ari byiza gusebya umuntu kuri ruriya rwego
ase buriya urabona ubundi nyirizina bashobora kuba bafiki umwe n'abagabo the bain cyangwa se we na ntago wenda na we na ngabo medata eh ntago wamenye iki abantu bapfa kenshi kuko ibintu wenda bibera imbere twe tuba tutazi ibisohoka inyuma burya bari bikeye yego ntago uri wapfa kwinjira ngo uvuge twenda ni ikibingi kibapfuye ni kibapfe ko baba banaziranye deja babaziranye babaziranye ku bintu byinshi ntago ushobora ku direct kuvuga ati aba bantu bapfuye iki ngiki ni iki giki bapfuye ushobora gusanga wenda ari kwa kundi umuntu akoresha imbuga bisanzwe ashaka kwenda kuvumbura ibintu ariko ntago ushobora kumenya impamvu ya nyayo nyamukuru yabapfa nabari abantu yaba medi yaba the ben ntago wabimenya kereka we abikwibwiriye muri nese buriya muzongera kwitereka ngo mwibasira abantu nka tuzi ko mwe mwarayifashe nk'ibisanzwe ariko kino cyari kiri na clear bari barakivuzeho sinzi ni impamvu ukuntu wenda yabigeruye cyane ariko ntago nzi impamvu wundi yabigarutseho cyane ko bino bintu bari barabikiriye turamutse dutekereje none tushobora gutekereza ko tunifuza ko wenda abamureze kumuha imbabazi ko cyane cyane ko ari ibintu birashoboka cyane ariko se buriya ko akurikiranwaho n'ikoresha ry'ibiyobyabwenge byo ku giti cyawe wabyakira ute nyuma yuko umaze kumenya yuko cyangwa umaze kubona itangazo yuko yakubiswe cyangwa se yashyizweho igipimo agipima ibiyobyabwenge kigasanga kiri ku rwego nyine rutari normali nk'umuntu uri nomo ugasanga akoresha ikiyobyabwenge we ubwo byakira ute cyangwa se urabona byarangira gute bitewe n'uko uzi yuko icyo n'icyaha wenda adafatanyije n'undi muntu nta umurega ni kiri kuri we ntago ari mpamvu umuntu amubabarire cyangwa se ahabwe imbabazi n'umuntu naho ngo ni umuntu wamureze ni ibintu murimo nkabaza ngo urabona icyo cyaha cyo kukikuraho cyangwa se kukiburana bizamworohera cyangwa se biri bumworohere cyane cyane ko turi hano ku ngoro y'ubutabera kiriya cyaha ni ibintu byadutunguye muri makeya ni ibintu byatuguye n'umunyarwanda ahari hose kumva ngo fata ku mavuta ari gukoresha ibiyobyabwenge noneho ku rwego rwo hejuru icyo ni ikintu cyatunguye abantu ntago babyiyumvishaga kuko buriya mu byaha yari yanarezwe icyo cyaha ntago cyari kirimo cyaje kugaragara nyuma cyaje kugaragara nyuma mu by'ukuri rero twatunguwe no kumva ngo uno mugabo ari gukoresha ibiyobyabwenge noneho ku rwego rwo hejuru ni kimwe mu bintu byatunguye abantu ndetse hari n'umuntu utari wabyumva n'aka kajya mu mutwe we hari umuntu utari wabyumva ariko navuga ko biriya ni ibintu wenda biba biri ku ruhande umuntu akora ku giti cye wenda kino ntabwo wenda wamenya ngo urabigenza gute ariko nikimuhama amategeko arakurikiza uko nyina yabigenye Okay fine ni byiza cyane mbibuza yuko hano ni kuri Kasuku Media the home of reality aho tugira tubagaragaza byinshi bye bitandukanye by'umutwaha updates zigeze zitandukanye so ubu ngubu abantu bari kwibaza cyangwa se nayo nakubaza ngo urakeka ko cyane cyane kataraburana urakeka ni kihe ajya se neze feedback utekereza ko ushobora kuva muri urukiko muzi utekereza ntabwo ngo wenda duhamye ariko hari ibyo umuntu avuga ati ushobora kuva gutya urabona ari buburane yiteguye cyangwa se bitewe n'uburyo mubonye nanone ushobora kurangira n'ubundi bitagenze uko tubitekereza n'ubundi uru rubanza rwe rwakabaye rwarabaye kuri ku munsi wa kabiri washize rero kimwe mu bintu byatumye barusubika n'ubundi ni uko batari biteguye kuburana niko batangaje nkeka ko rero nimba noneho yemeye kwitaba urukiko akemera kuburana afite impamvu zigiye gutuma aburana muri make afite ibyo agiye kuzana afite ibintu agiye kuzana mu rukiko nimba ari ibimenyetso nimba ari iki urumva ko ari tayari urumva rero yiteguye guhangana n'ibyo ngibyo ashobora kwenda kubinyuramo bikarangira wenda ashobora gutsinda cyangwa se bikarangira ahubwo feedback eh uko ubibona eh ko mbibona eh biriya byaha wenda hari ni byaha bisa naho biraremereye kuko buriya kwinjira umuryango w'umuntu ukagira gutya ni ibintu biremereye uko ngiye mbyumva nta ndumva nta mahirwe yo kuba wenda yatsinda ndakeka ari cyo ushaka kumbaza amahirwe yo gutsinda ni make ndikumva ari makeye kadusaba imana nta gusenga ko nimba baramubonye ibiyobyabwenge urumva ntago babibeshye
urumva kubisimbuka ni ikibazo nyeka korero kuba umwere bikarangira biraza kugorana Sawa wari wakoze mbibuza abantu uko mwaguma gukora subscribe kuri Kasuku Media TV the home of reality byangahunda zose zigenda neza umunsi kumunsi.